¡Nun fa más de Paso mi giro tren din hamge mama. Mama. No, no, y mozo. Y ninja mama. Mama, sonja. Ubukira ngo kuko wagendanaga neza kuko wagendaga neza ku byagenze gute mama. Kira wajya kugenda neza mama, ubyagenze gute kuko. Gonjuro que me quedo en la chamba. No me subo a la diacusa, mamá. Udia no con yo iba a casa. Un mes en la llama, como más batería, gusto como mamá. Mamá, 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 ¿qué madre? No, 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 ni guku kwa rumu wenyine sigaranye nizi wenyine wa mbaro kwaze kwasigara kuri mama ni guku kwa munga bahamaga igitaraganya ngo ngiye kuri kwibaza imbaro nso sigara ho niko yo ni kuno kurura koze pe nicyo ngukundira ni kuno kwibanga nso sigara kuri mama mama. Mario. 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 Si yo mavu se nyine nkubwira ngo ureke twihemure kuri uriya muryango. Nene rakarediane wenyine ariko umuryango wose ndawanze abanyamitwe gusa. Ubanze. Nese deo. Uratekereza uwe buzima hagati yawe na Diane none. Diane nta gahunda mfitanye nawe sinshaka no kongera kumva iryo zina Diane. Ntabwo ndishaka mu buzima bwanjye.
ese uriya mukobwa akameze nk'umusazi nkubaje akagusaba imbabazi wabyifata mu nde ngo iki asaba imbabazi deo ntabwo yabitinyuka nta nubwo yati uretse ko ubundi se hano yababwiwe n'iki ubwo utekereza gutyo rero ni byiza njye ndumva twafatanya tukihimura sinibaza ukuntu abantu bashaka kumva yuko ari bo bazi ubwenge ku byo ari bo bazi gukora ubugome bonyine deo njye ndi ready kuguha support yose ushaka icyo ushaka cyose ko ngukorera nzakigukorera oya reka nkubwire ikintu ugiye kunkorera genda unekere umenyere Diane ko ari mu bitaro koko kuko njyewe nkeka ko iriya ari imitwe bashobora kuba barimo bahimba kugira ngo ngende ngiye kumureba noneho babone ko mufite impuhwe yes babikora akose yo ko byangura koko kujya kubona n'uriya muryango barabona n'abanze ntamushobora kubona n'abantu b'inyamaswa kuriya ariko rero nawe ni ukwitonda wirinde kuko bashobora no kuba bashaka kukwica bashobora no kugera bakakwica bariya bantu ni abagome icyo batakora ni iki mva njye bimbaze nabayeyo Zena kanekese Mari uko nanze muzanye kese byo mayangano zakira birabyibyoshye nizere ko Diane nta kibazo ngiye guhura nacyo muganga muganga namwe ngo ngo Diane Diane yari atwite umwana none yamupfiriye mu nda iyo yari amagaye mujye musigaye ngo ndebe ko bamuza mu nda ariko mwana ibyo birimo kuba byiza kuri Diane koko ibi ni ibiki koko mwana wakumvishe Diane none ngo nahita yisiye ushobora kuba yagize ikibazo ushobora kuyikuramo niyo mpamvu yari ahamagaye ngo usige bamuze mu nda mwana yanjye aka ni agahinda mwana wakumvishe Diane koko Mano, un poco de un muchito de fuego. No, ryamye ariko twagenda tukare niba yaba yakangutse
Mario, Mario, ¿zana kanu duana guse mama?